Ya Frank akaba yambitswe umudari w'igihembo. Tugeze ku Muyumbe Keve, akaba Keve ari umukinnyi wakoze cyane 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 hano. Dore ku mukinnyi witwa Mugisha Genuwas, akaba yakoze ibintu byiza cyane, akaba yakoze ibintu byiza cyane. Umusore witwa Mugisha Genuwas yakoze ibikomeye cyane, akaba agiye kwambikwa umudare mwiza cyane kabisa. Reka bagenda bitonze, bakahana batsinze neza cyane. Ibi nibyo twifuzaga. Umusore witwa Ndinda hano akaba yakoze ibishoboka byose, bakaba bari gufata imidari. Coach witwa Mutware Christophe akaba yakoze ibikomeye cyane. Kuri iyi saha bakaba bambitswe umudari, nanjye ngiye kwambara, nanjye nkaba narindi muri ekipe yabaye iya mbere. Reka banyambike umudari kubw'intsinzi nakoze. Ntuza ntuza, hano kaba nambitswe umudari w'uko twabaye aba mbere muri ekipe yatwaye igikombe cyane, tukaba turishimye cyane. Reka turebe kapitene akaba ameze neza cyane. Ekipe ya Eme Frank ikaba iri kwambikwa umudari ndetse ugahabwa n'igikombe, bikaba bimeze neza cyane. Eme Frank, Eme Frank hano umusore akaba afite ibineza neza, ibineza neza, ibineza neza. Afate igikombe, hindukira bagufotore. Kuri ekipe ya Eme Frank witwaye neza cyane ndetse watsinze ibitego. Ashobora Valence, kapitene, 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 dusuhuze, dusuhuze, dusuhuze kapitene Valence. Ati félicitations cyane, urabikwiriye. Yego, akaba yatsinze ibitego bitatu. Wahize abandi. Reka turebe ba kapiteni. Ubwo turatambutse kapiteni na mugenzi we. Nimuyifate rwose. Reka hano turebe ba kapiteni, uwitwa Eme Frank Bonke n'uwitwa Valence, bakaba bakoze ibikomeye cyane. Bakapiteni bombi nibatambuke. Reka turebe hano. Hano umusekereteri w'abasore aratambuka imbere abaha igikombe rwose. Reka turebe Eme bahabwa igikombe, bahabwa igikombe, bahabwa igikombe, bahabwa igikombe. Ekipe ya Eme Frank ikaba yatsinze. Nyuma y'ibi ngibi habaye ibyo tutatekerezaga, bakaba batsinze cyane, bakaba batsinze cyane, bakaba batsinze cyane, bakaba again another picture, tukaba dufite ibineza neza 3. Hano tukaba dufite ibineza neza cyane. Rwose muhindukire hano babafotore. Hano bikaba byagenze neza, bikaba byagenze neza cyane. Babafotora ifoto nziza dushyira kuri flyer y'aba-champions. Mwegerane mwipange neza. Ahangaha murakenewe hano ekipe. Twihute, twihute cyane, ihute dufate ifoto ya nyuma, ihute dufate ifoto ya Reka turebe hano. Uko biracyakomeje kugenda, umusore witwa The Boss akaba yakoze ibikomeye cyane. Iyi ni ekipe ihagarariwe na Bonke, ihagarariwe na Aime Frank. Kuri iyi saha bakaba batsinze. Reka turebe niba hari za Haleluya batera. Tukaba dufite ibinezaneza bya ekipe yatsinze, ikaba itwaye igikombe, ariyo ekipe ihagarariwe na Bonke na Aime Frank. Abafana bakaba banezerewe cyane. Hano uzoza ugenda umva umumfatira ifoto y'igice gusa, umwe umwe inyuma yiwe nta wundi muntu uhari. Uko bigenda kose bagira vuba. Uko bigenda kose singo nahembwe. Hano bakaba bagiye bageze mu mwanya wo kwifotoza ku bihembo babashe gukora. Reka turebe umukinnyi witwa Aime Frank, ariwe kapiteni, akaba afatwa ifoto y'uko ariwe watsinze ikepe yabo, akaba anezerewe. Abayobozi b'abasore bakiri hano. Turacyakomeje kureba uko bimeze, ariko kuri iyi saha bakaba bari gufatwa amafoto ba kapiteni, harimo Aime Frank, Bonke na Valensi, bakaba bafite ibinezaneza bikomeye, ndetse n'abakinnyi babo harimo Mugisha, Ndinda, Brave, Keve, Shikiro and other people. Bakaba bafite ibinezaneza bikomeye kubw'insinzi nyinshi bacuye, bahagarariwe na coach witwa Christophe Twarane, akaba ariwe coach wakoze ibikomeye kugira ngo babashe kuza gutsinda. Ariko umukino ugiye gutangira, umusobanuzi witwa umukinnyi ugiye gutangira.